None se mise nibaza akabazo wowe niba warayamusabaga iyo wivomera wowe mbe kubera ko yarashyushye nkoza mu biganza none se yashyushye yashyushye aruko umukobwa ayavomye cyangwa iyo ari mwiriba abashyushye aturuka mu butaka ashyushye nubundi yahora ashyushye umukobwa ari kuyaguha afite cyari kuyadahisha nyine arimo kudaha ndavuga ati ngewe se wahamaye wowe ntacyugiye oya ntago nayigifite ako kanya ariko mbona ko kwiyeranja kwa mbere aho kugira ngo nigore njya kugishaka nasabye unde ariko ugifite ubu bivuze ko wasabye amashyuza umuntu ufite igikoresho cyangwa se ikintu kirimo ayo mashyuza yari kuyavoma nakubwira ariko inafite ikintu kiyafite wowe aba producer wakize mu bwinshi umu producer numwe aba producer ni benshi umwe mugani binarumvikana buri ndege yahagurutse mu Rwanda urumva neza ngo yagiye muri Amerika ikoresha isaha n'iminota 20 ngo igarutse ikoresha iminota 80 ubwo mbese ni ukubera iki nyine yagarutse igakoresha iminota 80 mu kujya igakoresha isaha n'iminota 20 icyo kibazo rero icyo kibazo n'umuntu wagishyizeho ntago nzi impamvu kubera ko umuntu ni ibintu byumvikana ebana nyine urabyumva nyine mva gusubiza umwami wa Karurayi ugiye gutsindwa se narashoboka ko njye wangiye gushyira mu nyirabwenge yanjye icyo kibazo ni icy'umupilote umupilote yagendaga gake agarutse agaruka ari ku muvuduko none se hari iki ku muvuduko yagiye ari gake kubera ko byafashe iminota myinshi kubera ko yagarutse ubwo yagarutse ari ku muvuduko utangana n'uwo yagendeye cyose ntabwo byumvikana Yes ndizera ko mumeze neza cyane ahantu hose mugenda mudukurikira muherereye turizera ko mumeze neza mwe mwese ndavuga bwa bari mu majyepfo cyangwa se amajyaruguru abari muri Afrika muri rusange hirya amazi magarika iyo mugenda mudukurikira tugenda tubona umunsi ku munsi ngewe nitwa Shadow of course ni channel ni Shadow 250 TV nkuko murimo murabireba mw'abantu mwe noneho mbazaniye umusore ngira ngo murimo murabireba kabisa swaga ariho swaga kabisa ano umusore ngo yitwa umwami wa Karurayi tujye kuganira tujye kugirana ikiganiro ntabwo ari kinini cyane gusa ndizera ko muri buze kumenya byinshi wa mugabo we bite yo ni sawa cyane ndagira ngo wibwire abantu badukurikiye ese wa mugabo we urinde witwa nde muri rusange ndumuhanga mu bahanzi turuka imuhanga mu karere ka Muhanga mu Rwanda rw'abahanga ye bro ati ndumuhanga mu bahanga uturuka ngo ni ndumuhanga mu bahanzi uturuka imuhanga mu karere ka Muhanga mu Rwanda rw'abahanga baswa bwo ntago mba ndi kumwe namwe gira ngo muramubona cyane kabisa ari kuri swaga bya hatari ku kagofero ka danger kanu yibana abona ko ari fresh cyane bro ingofero wayiguriye he wana iyi ngofero ni komandi atari umwami Karurayi ntago wayibona ingofero ni komandi hari indirimbo yawe nigeze kumva ivuga ngo mpa kumashyuza ndagira ngo ari iyo ndirimbo tuza guheraho utangire nyine ebantu ugira akantu abantu bagutukurikiye ebantu bavuga bati umwami Karurayi ni gutya kabisa kubita ga freestyle umwami Karurayi yo nsabye mbanegetse mpa kumashyuza pepe mpa kumashyuza komeza utwase DJ ndumva uburyohe
Posi ye na supatiso na bahanzi badufasha gususuruka tinti baby wanje ibyinero ko bishaka na ubusa bujinyamya kunyamya ki amanuka pepe pamanukite ahatambika inaho bakaragide nanje nk'umwami mise nimanukira jeze yumfatwa n'amashanyarazi ikumashyusa ndumvibi naruburyo he kumashyusa ndumvibi narubushyuhe makumashyusa umwami karura yiyonsabye mbanegetse makumashyusa pepe makumashyusa makumashyusa nuwo nguwo turi kumwe ariko arantu makumashyusa ngira ako kantu wongere ugakubiteho ngo makumashyusa makumashyusa pepe makumashyusa makumashyusa komeza utwase DJ ndumva uburyohe makumashyusa nuko nguko ngira ngo urimo uramubona kabisa ni umusore ariko si ubwo ndibuze kukwita umusore cyangwa se urubatse bimeze bite status yawe tanyukira isoko mana kendo umusore hari umusore ngo bivuze ko ugishakisha gutyo ariko se wa mugabo we izina umwami wa Karurayi ni ibintu byavuye he okay umwami Karurayi ubundi ifite amateka menshi ubundi byamara nk'amasangahe ubundi rimwe nagiye kuririmba ahantu abandi batazi ko mfite abafana batazi ko ari ibintu nkora bitabyara umusaruro ariko nahagiye nkimanika ibyapa bya mbere abantu baritabiriye koko abandi bahita babyemeza turiya ni umwami bivuze ko aho ngaho wagiye kuririmba bakahita bavuga bati ni umwami aho ngaho niho iryo zina ryaturutse yaturutse tiburiya ni ewana n'umuhanzi posi uyu munsi ni umwami bamushagaye ewana bose bari baje nyine bitabiriye aravuga ati uyu ni umwami wari wabemeje ubwo ngubwo kabisa ewana nta nubwo ari ibikomeye cyane nta nubwo ari n'ibirenze ntutakemera buriya igihe kigeze we yazagira igihe akemera gusa nshimisha abantu nsetsa abantu ndi nk'umukomediye ndi umuhanzi ndirimba indirimbo z'imana mukomediye none ngaho dusetse ku buryo umuntu udukurikiye aravuga ati kabisa ni umwami dusetse twumva okay kumva nta modo yo gusetsa abantu mukomediye buriya ahantu hose ageze ahita yiyadaputa akavuga ati ebana ngiye kubakubita akantu mbakoma akantu nyine ubundi amenyo hanze okay buriya njyewe buriya mu kintu cyose uzacunge niyo ndi kuririmba nshobora kuzana amakantu ongera ugakubite ongera wowe uko bisanzwe nyine umuntu ushobora kuba uri kuririmba ushobora kuba uri kuri public uri umuntu uvuga nkaba ati ngiye kugushimishiriza abantu imana yazana akantu kadasanzwe nk'aka ngaka nyine ongera ugakubite nka data ya none umuye n'umusore kabisa aranyemeje cyane ko se wa mugabo we indirimbo zawe ukorera hehe umuziki ubundi mu busanzwe okay iyo muziki wanjye ubundi n'abafana banjye n'abantu banyitaho mu buzima bwanjye bwa buri munsi ubundi nkora nshimisha abakiriya banjye abaturanyi banjye abavandimwe banjye ariko rimwe na rimwe hari igihe njye naguraho gake gake nk'itangazamakuru mwamanutse nkisanga hari izindi mbuga mwafashe abandi bafana mwampaye kuri YouTube nkabona hari abandi bafana mwampaye bazayampaye ariko njye umuziki wanjye n'uw'inshuti zanjye abavandimwe banjye n'abaturanyi banjye akazaho n'abandi baza ari benshi nkabona ari byiza cyane bishimishije kera tuzi ukuntu umwami wende yabagaho wasangaga ibintu byose ugasanga ni nk'aho ari ibye like nko kuri ufite YouTube channel YouTube channel
ndayifite umuhanzi posi nyine yagiye wanditse umuhanzi posi uhitwa n'indirimbo zihita zizana utiruvuga ngo ngiye kuvuga kwandika show ngiye kwandika ku mashyuza ngiye kwandika insana mutima ngiye kwandika Yezu niwe nshuti ngiye nakomeza nkavuga indirimbo ya mbere ufiteho yagize views zingahe nago miruka kukwikirana miruka ari kugereranya nzi yari ifite nk'igihumbi na kuzamura none se wa mugabo we views igihumbi wiyita gute umwami kandi umwami tuzi ko kera ibintu byose bibana ubwo ni ukuvuga ngo niba uri umwami views ni ukuguhundagaraho n'ibiki wiyita gute umwami ufite indirimbo ya mbere kuri YouTube ifite views igihumbi gute Okay, hari ibintu abantu benshi bamenyereye buriya. Hari ufite impano zo kuri YouTube zo gukurikiranwa n'abantu benshi, hari ufite impano zo gukurikiranwa ku maradiyo no ku mateleviziyo, ariko njye mfite impano yo gushimisha abantu, nibyo nakubwiye mu kirori. Nushaka kuzurinde ntabwo ushobora kundusha abafana. Ariko igihe twagiye mu kuririmba muri bamwe babashaka amajwi meza ibiki njyewe abafana kukwereka ko nkurusha abafana naho babigerageje barayibonye niba ushaka kuyanga uzatumira umuhanzi wizera ku isi nanjye aho hantu hantumire wowe ucunga abafana ariko ntujye kureba ngo umuntu aririmbye neza njyewe icyanjye impano yanjye ni ugushimisha abantu bakishima nkabona ko banezerewe nkabona ko ari n'abafana ni nabyo nasanze igihe nakora igitaramo byambyarira umusaruro kurusha uko nakamamara najya mpamagara abafana nkababura najya kuri YouTube ibya YouTube biri ntabwo nabyitaho kuko cyane cyane ahubwo nita ku bantu public y'abantu gukundana n'abantu ukabona ko ufite abafana koko ufite abantu bagushyigikira icyo gihe rero uhamagaye igitaramo nkihizira nk'umwami ntibwabona ko nshagawe nazi ibya YouTube bahita bavuga bati umwami araje bagahita ebane ibintu bikahita nyine bagahita bashyira amaboko hejuru umwami muri muzika aba yahageze ubundi ntabwo ari uwa politiki n'uwa muzika umwami wa muzika yiyiziye waba uri perezida uyoboye abahanzi ibyo birakureba ariko umwami nahageze ehantu urarambika da none se umwami indirimbo zawe ubundi zikinwa kuri ni nk'ayahe maradiyo nyine ku buryo umuntu avuga ati ushobora kumva wenda nk'iyi radiyo ugasanga nyine indirimbo zanjye zirahari ese zijya zikinwa njye nizera ko namamaye nta radiyo inkina n'ibinanye na simbizi tu none se ubwo byumvikana gute kuri umwami koko reka nkwereke rero buriya kwamamara kuri radiyo bishobora gushora shobora kuri iki gihe nta n'uwemerewe gukina ikihangano cy'umuntu utamuhaye uburenganzira bibaho se ntabwo byemewe ngomba kubisabira uburenganzira ngiye nkaza nkaguha uburenganzira urumva ntabwo uba wemerewe gukina igihangano cyanjye utansabye uburenganzira igihangano cyanjye ni icyanjye n'inshuti zanjye nshobora kukereka mu nshaka nshobora kujya gute igihe rero uba umunyamakuru babizi azi amategeko n'amabwiriza ntibishobora kumugora nanjye kumbona kubera ko kumbona ntabwo wapfa kumbona hari abantu bavuga ngo umuhanzi aracyazamuka ari mu nzira zo kuzamuka cyangwa se undi ugasanga aravuze ati yarazamutse ese wowe uri mu yihe nzira ko numva uri umwami uri muri vuga ibigwi cyane ukavuga uti njyewe ibikorwa byanjye birazwi bigize gute uri mu yihe nzira wowe reka banze nkwereke rero buriya njyewe ibikorwa byanjye nibyo byivugira kuri YouTube ntabwo nshobora kukwingingira ngo ujye kuri YouTube yanjye ariko kano kanya ubishoboye ukajyaho ushobora kubona ngo ibikorwa birivugira ubundi ntihavuga ibikorwa hareka amagambo ko ntaguciye mu ijambo ntabwo uri kunsubiza ikibazo nagusubije njyewe nakubajije ngo niba hari abahanzi bakizamuka ugasanga bamwe baravuga ngo ndi ngo yarazamutse like ngo ni umustari ese wowe uri mu yihe nzira ok njyewe narazamutse biranarenga ariko ibyo abantu bobo baba bavuga kuba njyewe muri njyewe iyo niyo menya aho naturutse nkamenya aho ngeze ubu ngubu navuga ko njye nazamutse kubera ko mfite public ariko mu rwego rw'igihugu
musabimenya nakoze nk'igitaramo kubera ko nta gitaramo none nakora ngo nje mu rwego rw'abantu baba superstar nje ndu muhanzi wazamutse n'aba superstar ubwo urumva nje nimba superstar none baba ndi bazamutse musubire kwiga ubwo bivuze ko wazamukiye muri wowe muri wowe warazamutse bitewe n'ahantu wowe wumva nyine uri muri nje mu baturanyi banje mu nshuti zanje mu banze bivuze ko public ufite cyangwa se abafana ufite n'abavandimwe bawe na ni nshuti zawe ubwo nicyo bisobanura oye public yanjye wenda ariko ni kuvuze naririmbye ni henshi ibikorwa byagiye byivugira ariko impamvu nshobora kukubwira gutyo nuko udukurikiranye ashobora kuhita avuga ati uyu ni umuntu wa mbere kuko n'abaturanyi benshi hari abagiye bavuga ngwe nkunabonye indirimbo yawe bikamutangaza si ni wowe cyangwa si wowe nkabona byamutangaje niyo mpamvu ntashobora guhita nkukubita muri public yose ko abantu banzi kuko hari n'abahita bantahura akavuga ati ntabwo nkunda kubigendera cyane impamvu njyewe ngo mbigaragaremo nk'umuhanzi ariko iyo nahageze nk'umuhanzi nditwikira hanyuma uragaragara nk'umuntu usa nk'uwavuye kure nyine ufite urugendo runini muri music ubundi music yawe yatangiye ite niki cyakugoye kutangira mu muziki wawe cyakuruhije ikintu cyanduhije cya mbere buriya nta kintu kitarushye ku bantu bagiye muri studio bwa mbere ikintu cyangwa cya mbere ni ukuririmba indirimbo ya mbere kuko nagiye muri studio nyine bampaye microphone ngo ndirimbe ntibagirwa indirimbo ndataha rero ndumva ko kuririmba byarangoye cyane ubwo numva ari icyo kintu cyangoye cyane ariko nyuma yaho indirimbo ndakubita nk'impanukira ntanditse ntagize gute n'impano yanjye yo kuririmba none ako nongeyeho nahise menya ko niba runaka ari umuhanzi nawe nshobora kujya hariya nkahagarara nk'umuhanzi ibyo ngiye biramagije ku giti cyanjye niwe muhanzi ufata nk'icyitegererezo kuri wowe umuhanzi mfata nk'icyitegererezo ni benshi ariko wa mbere kubera ko ndi umukristo ni Rugamba Cyprien. Nka Rugamba Cyprien anumvise ngo amashyuza ugasanga ese iyo ndirimbo ubundi ivuze iki isobanuye iki amashyuza washakaga kuvuga ni mashyuza ki amashyuza nko mu gihugu cy'u Rwanda murabizi arazi amashyuza Karulayi nayo nashakaga kuyamamaza cyane nk'ahantu mba kugira ngo ube umuhanzi wa mbere ahuba nabuze wagize uruhare iki kugira ngo hamenyekane gukorera igihugu ko ni ugufata igihugu imisozi Karulayi n'umudugudu n'isantere urumva nkavuga ati imenyekane njyewe hari akantu nshobora kwereka wa wundi wa Karulayi ko mfite akamaro kandi nakora ibintu bikomeye cyane wa mudugudu rikumenyekane nk'imijyi nk'iyindi ndi kukubaza ngo hako mashyuza na amashyuza ni mashyuza ki kuko numva wari muririmba nk'umukobwa ukuntu ngo baby ayo mashyuza ni mashyuza ameze gute usubiza na muri context ye amashyuza rero ni amazi aturuka mu butaka ashyushye uzajya igisenyi nuko hakazamo umukobwa gute icyo gihe rero uwo nguwo yari ari kuyavoma nayimuwe ndamusaba nyine ni makumashyuza kubera ko yari ari kuyadaha nyine ari kuyavoma ndayamusaba bivuze ko yari ayafite yari ari kuyadaha ari kuyavoma ndayamusaba ubwo rero ntago ushobora kumvamo ikindi kinyarwanda cyawe ku giti cyawe none se mpise nibaza akabazo wowe niba warayamusabaga iyo wivomera wowe mbe kubera ko yari ashyushye nkozamo ibiganza none se yashyushye ari uko umukobwa ayavomye cyangwa iyo ari mu iriba aba ashyushye aturuka mu butaka ashyushye n'ubundi yahora ashyushye umukobwa wari kuyaguha afite icyo ari kuyadahisha nyine yari arimo kudaha ndavuga ati njyewe se wampaye wowe ntacyo ugiye ntabwo nayigifite ako kanya ariko mbona ko kwiyeranja kwa mbere
aho kugira ngo nigone njya kugishaka nasabye onde ariko ugifite yavuze ko wasabye amashyuza umuntu ufite igikoresho cyangwa se ikintu kirimo ayo mashyuza yari kuyavoma nakubwira ariko yafite ikintu kiyafite Hai kinyarwanda nako turi kugihuza. Hanyuma ndi kumwe na umwami wa Karurayi yitwa Posier ngira ngo mwumvise byinshi arimo aratuganirizaho ndagira ngo noneho wongere udukubitireho akandi ga freestyle like ariko ntabwo nshaka nyine ngo uturirimbire wende ndirimbo ufite ushobora wenda kwishakira topic wenda runaka ukaba waririmba nyine uri umwami wa Karurayi of course wabitubwiye ariko umuhanzi burya nageze nyine aba yakwiadapta umuntu akamubwira ngo kubita kakana dushakira akantu kagatopic ubundi ukubita akantu k'amasegonda nk'icumi ahubwo kugira ngo umenye ko wenda atari nk'indirimbo yanjye wowe mpa umubwira ngo ndirimbira kuri iki kintu nkweri ku buryo ngiye ndi umuhanzi mpita nimanukira like ku mugoroba ushize Amavubi yatsinze agitsinda muri Kigali haba nyine haba guselebra cyane barenga no kumabwiriza kandi koko ntabwo byemewe abaturage bari bagakwiye kuguma mu rugo ariko bava mu rugo nyine urumva bagiye kwica amabwiriza abantu baririmba babwira ngo mwasohotse gutya ntabwo ari ibintu byemewe na usa nkubagira inama jo byari byiza ko ikipe yacu yubahwa amaboko hejuru muyubahe banyarwanda mwese ni muyubahe ibyishimo byari byinshi yari umunezero mwici corona virus ntiyambuza umunezero nkawe nkatwe nka banyarwanda iriya nsinzi twari tuyishaka kandi tuyikeneye ya maboko wa murava wa muvuduko twari dufite tujya ku miguru ko babyeyi twakosheje ni mutu babarire Ubuka no hakanya twasubiye muri wa twasubiye muri guma mu rugo turabyina turakeza uwari kubu ngubu twizere ko mwatubabariye mwabikoze nk'ababyeyi ariko insinzi yacu yari ikenewe ko duselebora imuri ya mihanda imuri ya mihana itugasimbuka yemwe tugataragurika ariko bababyeyi bacu turanabashima ntiba tubongamiye kuri uwo munsi mwiza ahubwo bavuze ati ibaba ore bacu ndetse n'inkumi zacu ni mwitaka tudari ko mumenye ko iki cyorezo gikaze kandi kinakomeye inama zabo tukaba tuzishima tuzishima nk'ababyeyi igihugu cyiza cy'uru Rwanda njye ndagishima kandi nkana kirata bayobozi beza mu kiyoboye turakomeza ikubashimira ikubwa inkunga yanyu mukomeje kuturinda coronavirus Narakoze cyane nkite umwami wa Karurayi bro kabisa urarenze kabisa umwami ni umwami kabisa reba kifunga bariho ariko dori cyangwe none nonse bro ubikora gute ubundi njewe ni impano yanjye yo kuririmba nkuko niyo mpamvu nayo nkubwiye ati se ni igitekerezo cyawe mpite njyewe ndirimba njyewe ntabwo birirwa binshakisha ngo ni ukwandika udupapuro mbundi no muri studio bashyira microphone hariya ingoma hariya nkahita ndirimba nuko njye nicyo cyerekana ko njyewe nicyo gituma nizera ari nabyo nakubwiraga ngo kuzamuka kwanjye numva ko ndi umuhanzi kandi nshoboye kabisa ano umuhanzi ugaragaza ko ubu ngubu ashoboye ngira ngo uriho urumvaga nk'aga freestyle agize gutya agakubitaho bitewe n'abantu wenda mu ijoro ryashize banenze ku mabwiriza abaselebra Amavubi yamaze gutsinda Togo ibitego bitatu kuri bibiri kabisa ngira ngo wamwumvise cyane se umuziki wawe ubu ngubu muri ibi urimo urawukora gute umuziki wanjye rero okay uko nawifuzaga ntago ari ku ngubo umeze ariko ntago ngiyewe abakunzi banze nakomeje kubashimisha uko mbishoboye
uko mbishoboye muri ibi bihe namwe murabizi ntago ibihangano byatambuka nkuko tubyifuza ntago waba uri muri guma mu rugo ubikikuri radio ntago ibimbega ibintu by'ibirori ntago byemeye kandi buri abahanzi niho twigaragariza ariko sinavuga ngo umuziki wanjye warahagaze kuko ubwonko bwanjye butahagaze sinavuga ngo nahagaritse umuziki kuko muri studio nahagaze ukorera hehe umuziki wawe muri studio wenda studio nje nkorera muri nyinshi cyane zivuge mpindura mpindura nk'ubu ngubu inkesha eshatu wenda uyigeze gukorera buriya njyewe studio zinakoreye muri nyinshi ariko nkurikirana njyewe aba producer aba producer abankorera indi abandi nkorera indirimbo zanjye ntabwo nkumvise neza aba producer aba producer kabisa nibo banje ngende ndabanza nkitegereza mu producer ntarebye kari cyamamare ntarebye kari iki nkareba nkavuga ati uyu mu producer niko bavuga mbe niko mbizi njyewe wenda hari ibyo uzi nawe wabibwira abadukurikiye oya umwe fata umwe wowe aba producer wakize mu bwinshi umu producer numwe aba producer ni benshi umwe mugani binarumvikana Nyamuze ngo ngiye gukurikira umu producer Heavy Kick. Ubwo ni Heavy Kick numwe. Nyamuze ngo ni umu producer Rio Beat. Ni ubwo nkurikira Rio Beat ubwo numwe. Amastudio rero. Amastudio biterwa n'ahantu ari gukorera. Ubwo nakubwira nakubwira studio imwe urayifata ugasanga ejo yaranasenyutse ntikibaho. Iyo wakoreyemo igasenyuka ni iyihe? Yarimo producer wenda nk'iyo nakoreyemo igasenyuka abanyarwanda bose bazi nihera hajya Infinity iracyaho bose wowe ubizi Infinity ntabwo ikibaho nk'iyo yarasenyutse yakoreraga umuhe mu producer ndumva uwo nahakuye ni Heavy Kick kuko twarakomejanyije ariko iyo studio irarimbuka umu producer Heavy Kick kabisa nonese wa mugabo we murabizi ko nanamuririmbye kenshi cyane aga freestyle ubwo ni Heavy Kick nanjye rero turi gukora indirimbo waramuririmbye aga freestyle ko kuri iyo ndirimbo Posie Heavy Kick samura kick nje nkubwire iyi ndirimbo ndayigutuye mu cyaro ni haleluya mu cyaro ni haleluya mu cyaro ni haleluya tufite abayobozi badukunda batwegereje byinshi Ako se wa mugabo w'ikindi kibazo amafaranga ukoresha yakura hehe Mba nicyo nakubwiye iyo mvuga ngo abavandimwe inshuti n'abafana buriye iyo babonye ikintu ari cyawe baragushyigikira baragushyigikira mu bintu byose hari igihe mvuga ati ngiye ngiye gukora indirimbo nkasanga producer ugasanga producer yankorera kubuntu cyakangiye atizana yangaya iyo mvuze ngo yavuze ngo zana yangaya nka yabura nshobora kubwira inshuti zanjye cyangwa mu bafana banjye akitavamo nka batatu bakayampeza nka nyina akora indirimbo kuko kenshi hari abamba nubaka yari indirimbo ya gikristu aba hari abakristu mbanzi bamfana nshobora kubibwira bagahita bamfasha
bakamfasha nkakora ya ndirimbo yari ndirimbo ya sekira hari abantu bakunda sekira zanjye mbanzi nshobora kubwira bakantera inkunga akina gukora ya ndirimbo ya sekira ibyo ntibihagije hari ukuntu ubusanga ibyamamare bikunzwe cyane n'abakobwa n'abana b'abakobwa ugasanga abahanzi benshi barimo baravuga bati gutera inda ugasanga ni kenshi nyine ibyo bintu bigenda byumvikana mu matwi y'abantu ese wowe wowe n'abakobwa ese nta bufite ubusanga bakwirukanka bakavuga bati posi ye posi y'umustari cyangwa se ahantu nyuze ugasanga abantu bagize amaboko hejuru gutyo okay ntabwo byabura ku muntu abakaza no kugusura ni wawe na hano ntabwo byabura ku muntu nkanje umuntu ukora business ndanacuruza ariko usanga bose bantuze imbere heruka gusurwa n'umukobwa ryari muri geto njye ntagomba muri geto oba njye ntagomba muri geto ba hehe ba mu Rwanda subwo mu Rwanda ubu kugira ngo tatubwira ngo umukobwa ngo ibigiye tubwire oba vuze ko utaba muri geto njyewe iyo mvuga bundi natanye nkibwira mbakarurayi ehe karurayi ku muhanda ehe karurayi ntago ari umuhanda ehe karurayi ni santere ni umudugudu karurayi aho ngaho niho mba ushaka kungeraho uzaze karurayi nakubwiye ngo uzeruka gusurwa n'umukobwa ryari ahantu wambwiye ko akobwa nyine ntabwo babura akobwa agomba kuza aje kunteza imbere kanagutekera yagomba kuza aje kunteza muri geto mfite abakozi bantekera ako kazi ntabwo kabarake ubwo ntabwo bwaba ari ubwiyemezi ayo ntabwo ari ubwiyemezi mfite abakozi nakubwiye umukozi utafata igihugu cyose nakubwiye umukozi untekera ubwo n'umwami nyine ubwo urumva naho gusurwa n'abakobwa abakobwa ahubwo ngiye mbona baza kunteza imbere abaza kunza hehe muri geto baguteza imbere oya ngenda curuza ari umucuruzi mise menya ko agafunga ukuramo buryo ari nyine mu muziki ugasanga nyine n'ubundi nane ko kaguteza imbere muri music niko bicuruza ubwo rero wa mukobwa abakobwa mba nkeneye ntibaza kunteza imbere abo ngabo bo kunsura mu market abo bushaka abo ngabo ntabwo nababonera umwanya ubundi muri iki gihe nta mwanya wo gutanga si ubwo kunsutsu oya ibyo ngibyo ubundi ibyo ngibyo ubundi njyewe ntabwo ujya ubikora wakwibagiza ko njye ndi umukristo nta nubwo ujya ubikora oya hari ibintu ubundi umuntu kwirukanka icyo njyewe mbonye nk'igihombo kugira ngo nkirukanke inyuma byakugora kuko njyewe mba nshaka iki wakwirukanka inyuma kugira ngo icyo mbonye nk'igihombo kuri njye ntabwo njya nkirukanka inyuma ubwo abakobwa nyine ni uruhombo akabana oya ntabwo ari igihombo gusa nshobora kubona ko njyewe umwanya wanjye ndi buguhe ndi kunguka iki nshobora gufata umwanya wanjye njya gusura abarwayi usibye ko muri iki gihe bitemewe nshobora gufata umwanya wanjye njya gusura abakene nshobora gufata umwanya wanjye ndi ku kazi kanjye ndi gucuruza nagiye muri studio ndiri iby'abo bakobwa kugira ngo mbabonere umwanya byaguhenda umwanya wanjye urahenda kurusha ibindi byose ahubwo ikintu nirutse inyuma ni inyungu kuri njyewe no ku mutima wanjye nkanjye nk'umuntu w'insanamutima rero ibintu byo gusana imitima urabizi ndi n'uwa mbere n'umuntu wa mbere haririmbye insanamutima umbabarire kuba ngiye kukugerageza we hari akabazo nigeze kubona ahantu hagize bana kandi abantu bagiye batandukanye ngo ni indege yahagurutse mu Rwanda urumva neza ngo yagiye muri Amerika ikoresha isaha n'iminota 20 ngo igarutse ikoresha iminota 80 ubwo mbese ni ukubera iki nyine yagarutse igakoresha iminota 80 mu kujya igakoresha isaha n'iminota 20 icyo kibazo rero icyo kibazo n'umuntu wagishyizeho ntago nzi impamvu kubera ko ariko ni ibintu byumvikana ebana nyine urabyumva nyine mfa gusubiza umwami wa Karurayi
ugiye gutsindwa se ngiyawa ngiye gushyira mu nyirabwenge yanjye iki kibazo ni cy'umupilote umupilote yagendaga gake agarutse agaruka ari ku muvuduko none se ari cyo ku muvuduko yagiye ari gake yakubira ko byafashe iminota myinshi kubera ko yagarutse ubwo yagarutse ari ku muvuduko abo utangana n'uwo yagendeye cyose ntabwo byumvikana ati ni ibintu byumvikana hanyuma posiye rwose ndagira ngo nkubwire ko ntabwo ari byo ntabwo ari byo urazaza kubibona muri comment abantu bazagusubiza igisubizo cya nyacyo hanyuma areka nkurarikire rwose niba utarakanda subscribe kandi subscribe kuri channel yacu Shadu 250 TV of course ngewe nitwa Shadu andi kumwe n'umutumirwa Posier hanyuma ndagira ngo kugira ngo dusoze Posier umuntu yagukurikirana hehe usanga wenda ngo ndavuga ku mbuga nkoranyambaga mba kuri YouTube kandi kumuhanzi Posier Facebook umuhanzi Posier Instagram umuhanzi Posier Twitter umwami Kalu WhatsApp ubwo byagusaba guhita ufata nomero yanjye hanyuma reka mbashimire cyane mwe mwese mwakurikiye kino kiganiro nagiranye na Posier ngira ngo mwamenye byinshi mwamenye ahantu ushobora kumusanga Posier hanyuma kugira ngo dusoze ndagira ngo ukubiteho akaririmbo kamwe ubundi dusezere nyine abantu bakurikiye kino kiganiro ni indirimbo yo muri iminsi nyine ndi kuririmbira abantu mbahumuriza kanashyushye cyane kagira kati indirimbo ya gospel sindi ntungane ku isi ariko Imana irankunda nisanzure mu mutima wanjye nisanzure mu bo yiremeye iyo ngeze aho nihebye inyereka kari Imana nzima Imana ni nyiri bitangaza igitangaza koko ni igitangaza Imana ni nyiri bitangaza ifata umubembe ikamukura mu muzima Imana ni ongera kana ngifata umubembe ikamukura mu muzima Imana ni nyiri bitangaza okay arakoze cyane Posier umwami wa Karurayi niwe twaganiraga kuri iyi nshuro ngira ngo mwumvise byinshi yamaze kutugezaho yaturirimbiye nizere ko yabasusurukije kabisa ndizera ko igihe kindi tuzagukenera tuzakubona Posier nsambona ndahari kabisa kandi rwose ukomeza ukore music like utacika intege of course harimo akantu ushobora gukuramo igihe ubishyizeho umwete okay nimo bishyiramo imbaraga namwe hari ukuntu bibona ukabona hari ibyo mbura iyo binyibukije muri za comment zanyu muri za nkunga zanyu ngiye mpita mbikora kandi ushobora kuba ntabikoze ariko ukabikeka ko ntabishobora ngiye ibyo byose nabishobora kandi namwe bafana mumukurikire kuri izo social media platforms zigiye zitandukanye haba Facebook Instagram Twitter n'izindi mbuga nyine agenda akoresha umunsi ku munsi kugira ngo mujye mukurikira ibihangano byiwe umunsi ku munsi so ngewe rero ndabashimiye nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV kindi kiganiro nakagaruka ciao